Tugiye kumva umugani w'umukobwa wo mu gisabo. Umugabo yashatse umugore, uko uwo mugore asamye inda ikavamo. Abibonye atyo ajya kuraguza. Umupfumu ati: "Ubwo usama inda ikavamo, niwongera gusama inda uzajye uyuhagiza amata, uyisige amavuta, ntuzayikoze amazi, kandi uzayirinde izuba. Nubyara umwana ntazajye ku zuba, kandi nawe ntazakore amazi, azajye yiyuhagiza amata, yisige amavuta." Umugore aragenda abigenza atyo. Bukeye abyara umukobwa. Umwana arakura aba mwiza, hagati aho ariko nyina arapfa. Umunsi umwe umukobwa yicara mu kirambi afata intango araboha. Se yari yagiye guhiga. Haza abahungu babiri b'inkubaganyi bavuye gushora inka, bati: "Uriya mukobwa ko bavuga ko adakora amazi, uwagenda akayamutera tukareba uko bigenda." Umwe azana amazi mu ruho akoramo aramutera. Umukobwa ata intango ajya ku gasozi, agenda avuga ati: "Yemwe bahigi bagiye mu Buha bwa ruguru, kera nari umuziramazi, nari mwene Ruringa agahiga i Bugesera." Uko avuga akarigita buhoro buhoro. Se aho ari mu ishyamba abwira abahigi bari kumwe ati: "Nimufate izo mbwa amayombo niyumvire." Umukobwa arongera asubira muri ya magambo. Se ati: "Uwo ni umukobwa wanjye." Baza biruka basanga hasigaye amasunzu, barayakurura arabananira, barikubura barataha. Hashize igihe hahandi wa mukobwa yatebereye hamera uruyuzi rweraho igisabo kinini cyane. Wa mukobwa akizamukiramo ariko yigumiramo. Haza abantu bareba icyo gisabo, bajya ibwami bati: "Nyagasani, hari igisabo nta wundi gikwiye uretse wowe nyir'u Rwanda." Umwami yoherezayo abagaragu ngo bajye kureba. Bagaruka bavuga nk'abambere. Atuma abandi bagaragu, bagaruka bavuga kwa kundi. Yoherezayo abandi bagaragu baracyitegereza, bagaruka intero ari ya yindi. Abwira abagaragu ati: "Mugende mugiterure." Bagiteruye kirabananira. Abagaragu nabo bagiteruye bandi kirabananira. Abandi bagaragu nabo bagiye biba kwa kundi. Bukeye haza umusore ati: "Nyagasani, kiriya gisabo cyananiranye, ngiye nkagiterura wazampa iki?" Umwami ati: "Naguha icyo ushaka cyose." Umuhungu aragenda aragiterura arakizana, bagishyira munsi y'ikigega. Umwami aramugororera birambuye. Uwo mwami ntiyagiraga umugore, yibaniraga na mushiki we. Bukeye ajya guhiga. Umukobwa ati: "Ubona kiriya gisabo cya musaza wanjye kitaza ngo tubohe imitemeri cyokameneka? Ubona kiriya gisabo cya musaza wanjye kitaza ngo twoze ibyansi cyokameneka?" Undi ati: "Kireke harimo rutoki rw'urutunda yaza yakurusha." Ati: "Ngwino undushe." Wa mukobwa ava mu gisabo araza, baboha ibyibo aramurusha, bacunda amata aramurusha, bariyuhagira aramurusha. Birangiye yisubirira mu gisabo. Wa mukobwa abwira umwami ati: "Muri kiriya gisabo harimo umukobwa mwiza, uzaguma aha ngaha wihishe mu kiraro, nzamuhamagara aze, nagera aha uzagende ugiterure ugihishe, azabura aho yihisha maze umufate umurongore." Bukeye umwami ajya mu kiraro yikingiranamo. Wa mukobwa aragenda yicara iruhande rw'ikigega, asubira muri ya magambo, ahamagara wa mukobwa ngo asohoke mu gisabo. Undi nawe asubiza kwa kundi, ndetse avamo araza bafatanya ya mirimo, arongera aramurusha. Umwami ava mu kiraro aterura cya gisabo aragihisha. Umukobwa agarutse arakibura. Umwami aramufata ubwo aramurongora, barabana, baratunga, baratunganirwa. Si njye wahera hahera umugani.